Fane murakoze cyane. Ndabashimira cyane kuri uyu mwanya mwaduhaye nyakubahwa First Lady abanyamuryango ba Unity Club. Mbanze mbasangize gato y'amateka yanjye. Mu myaka 42 maze afanda nyobora, nibwo bwa mbere nicaye imbere ye njya gutanga ikiganiro. Ubundi byanyoroheraga ko nabaga nicaye hari ikiganiro, ariko kuba nicaye imbere aha ngaha nubwo ari amahirwe ariko ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Urugamba rwo kwibohora ndetse no guhagarika jenoside yakorewe abatutsi, kuba ngiye kuruvuga fanda ari imbere yanjye, byumvikane neza ko abo ndimo kubwira atarimo, kuko niwe waruyoboye, niwe watuyoboye. Byaba rero ari ukwisumbukuruza no kwibeshya ko namubwira amateka y'urwo rugamba, kuko hari ibyazigiwe nazi. Ariko urugamba rwo kwibohora, impamvu yarwo sinyisubiramo. Abatubanjirije hano Dr. Rose, Ambassador Munyakayanza, ndetse n'ibyo mugenzi wanjye hano Kuradupagasa amaze kuvuga, biraduha igisobanuro n'impamvu yatumaga urugamba rwo kwibohora rubaho. Amateka tubwira ko 59 bihere kubyo twabwiwe, igice cy'abanyarwanda cyarameneshejwe, baratwikirwa, baricwa, bahunga iki gihugu. Afande wayoboye uru rugamba, amateka twereka ko ababyeyi be bava muri iki gihugu yari afite imyaka 4. Ntibavuyemo ku bushake, bavuyemo bameneshejwe, bakiza amagara yabo. Birumvikana kimwe n'abandi banyarwanda bageze hanze nibicaye, barwanye kugaruka mu gihugu cyabo. Mu 1973 ranira ibaho, 1987 RPF iravuka. Mu 1990 urugamba rwo kwibohora ruratangira, ubwo RPF ibyara RPA, arizo zari ingabo zabohoye iki gihugu afande mwari muyoboye. Ayo mateka y'inyuma sinyatindamo kanje ku rugamba rwo kwibohora kugira ngo twihute. Urugamba rwo kwibohora rutangira itariki ya 1 z'ukwa 10 1990. Wari umugaba w'urwo rugamba Late Major General Fred Rwigema, ku itariki ya 2 gusa yaratabarutse. Ku itariki 23 abandi ba officers barapi icyo gihe, Major Bunyenyezi, Major Bayingana baratabaruka. Birumvikana ko mu minsi hafi 25 RPA yari maze gutakaza abayobozi. Urwo rugamba rwahuye n'ibyago, ariko ruhura n'andi mahirwe. Ibyago ni igihe rwatakazaga umuyobozi wari uyoboye n'abandi bagenzi be bari kumwe. Amahirwe rwagize nuko afande aho yarari yaratabaye, aragaruka, araza ayobora urwo rugamba. Afande nagira ngo hambwire abanyamuryango ba Unity Club, cyane cyane urubyiruko, jya mwumva kuri za social media cyangwa imbuga nkoranyambaga abavuga busa babaho. Bamwe bari no muri twe biyitirira urwo rugamba, bakarwiyitirira batuka afande, batuka RPA, batuka RPF, batuka komanda zose batandukanye, ndetse bakiyitirira urwo rugamba bakavuga ko barurwanye ndetse n'ibindi bintu bibi. Nagira ngo mbivuge kuko ibyo ngiye mvuga hano, bagenzi banjye bari hano n'abatari hano, uwaza hano wese n'ibyo yavuga, ndavuga amateka yacu twabayemo kuva mu gitondo kugera nijoro kumara imyaka 4. Uwo twari kumwe bayobora urwo rugamba ahagarukiye, afande ni wayoboye urwo rugamba, nta wundi waruyoboye. Ndatanga impamvu kugira ngo abantu be kujya bagoreka amateka yacu y'urugamba rwo kubohora iki gihugu. Guhera ku itariki ya 2
Jye nageze ku rugamba hagati y'itariki 7 n'itariki 10. Ariko tugera ku rugamba nabo twazanye, wahita kubona ko ku rugamba hari ikibazo, ukibaza ukavuga utari ko hano hari iki. Kaya kajagari kari ka Gitumba, wavugana na mugenzi wawe ari imbere ku rugamba, yaba kubwira ukabona nta cyizere cy'urugamba, tutaranamenya ko Red Fred yanapfuye. Aho tubimenyeye tumenya ko ikibazo gihari. Inama ya mbere nagiyemo